Mpereza iyo telefoni nisomere za nkuru za TheRwandan.com. Ese ugira ngo ni inkuru za TheRwandan.com gusa? Handitse n'akandi kantu gashyashya. Akanyarira-jisho. Akanyarira-jisho. Ni ikiganiro cya TheRwandan.com. Ubu bwatsi bukase neza, ntabwo iri bupfushe ubusa. Ubundi ubwo ndangije, reka ndebe ko najya gukaraba nanjye ntembere. Uriya ninde ko atambuka nka Leokadiya? Niwe da. Leokadi! Yego viya, uraho? Uraho neza? Amakuru viya? Ni meza. Rero ndashidikanya ko atari wowe. Ni viya, nari mvuye hirya ha. Hari Ugaca ku umucuti rugo. wanjye nari mvuye kureba. Ariko sinari nzi ko uhari iki gihe, nari nzi ko uhari se. Nari mpari rwose rero. Natashye kare njye ngo njye kugaburira rya Ahubwo se tungo. viya, tukivugana, igare waje kuribona? Igare nararibonye. Waribonye? Waje ryari? Naje kugera mu rugo, noneho bahita nsanga umuntu ambwira ngo batumye, ngo baratuma, ngo igare ryanjye ngo ryasigaye. Wasubiyeyo? Nasubiye ariko bukeye. Burya rero naragurishije ibijumba koko. Urayabona. Abakiriya baragura, ndayabona, 6000. Yantera umutwe mwiza. 6000 byose. Nagiye ahubwo guhaha. Ubwo nyine nabicishije igare, mbona isoko rigiye gukinga neza neza, benda batangiye kuvuza ka kamo nyine, ka gafirimbi bavuza mu isoko ry'impunzi. Za nkeragutabara zitangiye gukubita, ziba zitomboye ukuntu zimena ibijumba by'abantu. Nuko rero ubwo njyewe namaze kurangiza ibyanjye. Nanjye burya sinagarutse Ariko ga. ntegereje uw'igare. Burya narebye kugaruka mbona bwije. Ahubwo nabondara mu munyururu. Wahora n'iki se? Ubwo njyewe sinanagize amahirwe nkagurisha kare bataranyaka ya misoro. Yewe, nanjye ntabwo Ya nari misoro nitwaje basaba umuntu ngo wagiye kwicururiza ntabwo iki? nari nitwaje mitiweli. Ubu se njyewe sinari narangije kare, noneho bakaza bakansanga bakavuga ngo ibi ni ibyande, iyi mifuka ibyavuyemo birihe, ngo zari imisoro wowe waje gucuruza. Uko mbigenza, kuko n'igare ryari riri aho n'imifuko Wiyegamira byose ku igare. byavuyemo. Baranyishyuje da. Abandi bari babisigaranye bagize batya ngo do. Ibijumba barabisoresha. Ibijumba narasoze, burya natanze umusoro. Kandi wabyikuriye mu murima wawe. None se sibyo? Nta kintu cyusa. Ubwo se nkubu wambwiraga ngo ntabwo nzi ko ngo nagombye kuba nicaye aha ngaha. Reka ahubwo ngusetse wowe nari ntarasoza. Nagiye kugura bya bindi nari kugura, uzi ko nari Cya kugura gitenge bodaboda na cya gitenge. N'inkweto. Wa mucuruzi rero Seromba ubicuruza harya mu isoko, wa wundi wagiraga ibintu byinshi. Ndamuzi, wabisukaga no Uzi ko ku mbaraza. yacitse viya? Yaracitse. Yacitse. Cya kigo cy'igihugu ngo cyishyuza, gica imisoro. Rwanda Revenue. Nuko uzi ko ngo bamukinjishije, ngo afite Nari imisoro myinshi, ngatanga ngo yewe yaramusize. ibintu yinjije ngo ntiyabisoreye. Reka n'abahariya hakurya benshi barakinze nawe. Y'umurengera. Ntabwo yarakinze, ubu yaratashye. Noneho ntabwo wagura. Yabaye umuturage nkatwe. Ubu sinaguze kuko ahandi niho yagurishaga neza, niho bagurishaga make. Ubu Tuzazigura. nzongera gushakisha ku munsi w'isoko utaha kugira Tuzagerageza. ngo si umwaka ufite viya. None se ko reka ntabwo ari umwaka, ni umwaka igihugu gifite aba mu gihugu, abanyagihugu. Aha, da. None se ugira ngo ni Nibyo. abandi se bo baba bagure ko baba bicecekeye? Ese ubu si umwaka koko, si Nyine ikibazo? burya n'abandi bose barakagendana agahinda. Nibyo. Reka rwose bose undi bakabona nseka ntagira ngo ndi ubuntu. Wahora n'icyo wakajya. None se viya, uciye aha ngenda, Yego. ngiye gukomeza ngende cyangwa se ufite ya makuru yawe ujye umbwira ujya cya kinyamakuru TheRwandan.com? Inkuru za TheRwandan.com ntabwo nazibura. None se viya, ubundi ubu nakwinjira iwanyu, nkaza iwanyu bakaza kumbona koko? Aha ntabwo barakumenya ariko Byaba nta bisa n'amahano viya. Nta n'abahari. Gusa n'ubundi turicara hariya munsi, hariya hepfo y'ikiraro, munsi ya kiriya giti cy'avoka. Urabona ahantu nkunze kuhicara. Hariyo Ngaho reka tugende agatebe. tuhicare, ndahareba, ndahabona igiti. Tugende. Ariko ubangure, kubita ubangura. Nta kibazo. Yewe, burije kandi mbafite imirimo yo mu rugo y'umugoroba. Inkuru za TheRwandan.com nazigezeho. Reka nzamure urebe. Ngaho mbwira. Inkuru ya mbere niyo imvura seka baseka pe. Ngo Perezida Paul Kagame azasura Ubuhinde. Gute? Gute viya? Umva, ni inkuru yanditswe ku itariki 5 z'ukwa 4 2021. Twebwe bo mu gihugu arasura uhinda tese. Mva da, za ndege zikabona akazi, za ndege ze. Kugira ngo se zari ziherutse kubona ikiraka, zaheruka kuzana Rusesabagina. Ye. Iyo nkuru barize. yanditswe na Ben Barugahara. Amakuru The Rwanda ikesha ibinyamakuru bikorera mu gihugu cy'Ubuhinde aravuga ko Perezida Paul Kagame ateganya gusura igihugu cy'Ubuhinde mu mpera z'ukwezi kwa kane 2021. Uru ngo rukaba ari urugendo rwa mbere rukozwe n'umukuru w'igihugu cya Afurika muri iki gihe cya COVID-19. Ntabwo se ubwo bitangaje? Biratangaje cyane. Reba none iyi ngiyi ikurikira, mbagutoranyiriza nziza. The Rwanda.com yandika nyinshi, ariko mba ndeba ugenda ureba nyine iziri inshyashya. Izindi mba nazisomye nyine kare. The Rwanda.com igira iti: "Karasira Aimable yahimbiye indirimbo Idamange rya Mugwiza Yvonne." Iby'indirimbo byo urabona ntabwo ubu ngubu twabibamo aka Yishyiriremo se kanya. numve. Ni ubutaha nzaba nabiteguye. Ntacyo ubuzambwira. Reka Nta n'ubwo turebe. muhanzi muzi njye. Iyi ngiyi ikurikira: abanyamakuru batatu bafunzwe imyaka 3 bataraburanishwa, bategereje ubutabera nk'abategereje Mesiya. Ye? Ubutabera. Ntabwo bitangaje? Ubutabera se? Mbese ni ubuhe bategereje? Nta butabera n'ubundi ntabwo babona, kubera ko nta n'ubwisanzure bw'itangazamakuru. Ibitangazamakuru ni ibibazo hano. Yego nyine. Hano iwacu ni ikibazo. Ni ikibazo. Reka Ahubwo abantu twisomere. bakora uyu mwuga ndabasabira Iyi gutya. nkuru yanditswe kuri 4 z'ukwa 4 2021 na The Rwanda.com. The Rwanda.com ifite indi nkuru igira iti: "Raporo ya Vincent de Klerk ishobora kugira ingaruka ku mubano w'u Rwanda n'Ubufaransa." N'Ubufaransa barabyibaza. Ubufaransa se? Ubundi Ubufaransa, umva viya, Ubufaransa ntubizi ko numva ko ngo kuva jenoside yaza ntabwo Ubufaransa n'u Rwanda n'ibijya imbizi. Ahubwo kinyobera jyewe, sinzi burasa turaza kongera kwigaragambya nk'igihe cya Roza. Uzi igihe yafatirwaga mu Bufaransa, bakatujyana mu mihanda. Byasaga n'igihe Karenzi nawe mu Bwongereza tuyavuga ngo kaka wacu. Kuko dufite ibibazo iyi nkuru byinshi. rero ni nagiye imaze niyo kuri 4 z'ukwa 4 2021. Kanzamure Ndimo turebe ndabireba n'indi. rwose. Mba nzinyuramo ndabona bwije. Iyi ngiyi ikurikiyeho rero iravuga ngo: "Rwanda, igihugu kitagendera ku mategeko, ese ninde ufite ubutegetsi?" Igihugu cyacu. Ubuyobozi bukorera nde? Ni utubazo hose bashyiraho utubazo. Reka da. None se ntabwo byumva? Ntabwo mbyumva. Ni uko ibyemezo bifatwa, urebye bifatwa nk'aho igihugu kitagira umuyobozi, cyangwa se nk'aho nk'abayobora harimo abatega abandi imitego. Yo. Ariko nibyo hari koko. Iyi nkuru rero yanditswe na The Rwanda.com ku itariki 4 z'ukwa 4 2021. Yanditswe nande harya ubwo? Arnaud Gakuba uri ukunze kwandika nyine, kunda kurasa ku ntego nawe. Yego. Gusa abanditsi ba The Rwanda.com bose ni nk'aho wagira ngo batojwe n'umuntu. Wagira Inkuru ngo ikurikiye rero iravuga ngo: "Felicien Kabuga, urukiko rwanze ko avoka we ava mu rubanza." Ariko uyu mugabo namwumviga kera. Ndi umwana, ndi umwana, ndi Nawe umwana. kera arakuze. Nanjye namye mwumva ari umuntu nyine ukuze. Uwavoka rero kuva mu rubanza, ngo dore uko impamvu nyine, impamvu ibanditse ibi ngibi: avoka ntashaka ko abo mu muryango wa Kabuga Felicien bamuha amabwiriza, ahubwo yishakira we ubwe kuvugana gusa na Felicien Kabuga wenyine. Nibagerageze uwo mugabo ufite haha. Hajya usanga umuzi. Ntabwo muzi, najyaga mwumva bamuvuga ngo yari igihangange, ngo ariho wazanaga ya mihoro yagiraga cya gihe nyine. Aya none se bo ntibakiyirangura, n'ubu barayicuruza. Niko, ariko mu byo bamushinja birimo ibi ngibi, niko ndabizi. Ndabizi nyine ngo ngazanye imipanga, ariko se bo ntibayicuruza? Gusa Ubizi se? nticuruza. Ubu ntiriho, ntituyegurayo tujya gutema insina Nyine. n'indi myaka, ntabwo ariyo dukoresha. Icyo rero icyo cyo ntikikaba ikirego ku bwanjye. Nuko rero nyine bimeze, uriya mugabo we, urubanza rwe, urabona arakuze, kandi n'ubusanzwe n'umuntu iyo afite urubanza, abantu bamuba hafi, ku buryo bashobora kugenda bamwungura Ese burya ibitekerezo. Biremewe? Biremewe cyane. Umuryango wawe nawo ugashyira ibitekerezo Cyane byawo rwose. bikaba nk'aho ari wowe. Siko ntari mbizi ko ibyo mu rubanza byemerwa. Bibaho. Abantu bashobora kugenda bamwungura ibitekerezo. Reka rero, funga telefone nkubwire, umperekeze. Hari indi nkuru nanjye nshaka kukubwira. Ya Ariko Rwanda umperekeje. com. Ntabwo ari Rwanda.com, ariko ni iyanjye ku giti cyanjye. Tuzayandikira Rwanda.com. Nta kibazo, wowe mperekeza, ugende ndakubwira. Nanjye ahubwo ni agaseke. Ngaho gira umperekeze. Hoshi tugende. Naho ubundi rero viya, Yego. buriya nakubwiraga ko mvuye hirya aha. Nari mvuye gutira umwambaro nzambara. Ese burya? Ya myambaro twambara y'ivu yo kwibuka abacu bazize jenoside yakorewe Abatutsi. None rero viya, nifuzaga ko nk'umuntu w'inshuti, ndatekereza ko nawe utagira ipfunwe nka ba bandi, ukamperekeza, ukaza ukamfata mu mugongo, tukajya gushyiraho indabo kuri ku bacu rwose viya. Rokadi, icyo gitekerezo ndagishyigikiye. None se buriya uzi ko ari ugufatana mu mugongo ahubwo? Gute? None se nanjye buriya Buriya se nawe burya uri umucikacumu se? Oya. Najyaga ngira ngo wowe uri umuto. Muri ruriya rwibutso tuzajyamo, tuzajyaho nyine gushyiraho indabo, harimo abacu. Viya, viya, mbabarira, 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 mbabarira viya. Reka ngusobanurire. Kandi viya, Kadi. ukunda Reka kunkora mu jisho. ngusobanurire. Niba uzanye ibintu nk'ibyo Ntukange mu gihe icyo utarumva. Viya. Ntukange icyo utarumva. Mbwira, sobanurira. Dore buriya ruriya rwibutso rurimo Abatutsi bazize jenoside. Bari hariya kuri paruwasi, ariko burya hari abandi bantu bari hariya kuri komine, mu byobo byo kuri komine. Uretse ngo usobanurire, harimo mukuru wanjye, yahoze ari n'umusirikare, hakaba data wacu wari umucuruzi kuri kariya, hakaba n'abandi baturage bari hari position y'abasirikare b'Inkotanyi. Noneho bakabafata, bakabafungira muri bya byobo bitangwa n'indake, abandi no muri cya cyumba cya komine. Wajyamo ugasanga umwe yabuze, undi yabuze, haguye benshi rukadi. None se babashyize hamwe n'abacu? Kuzimanganya ibimenyetso. Aha viya. Barabikoze gusa. Reka Nyine nkubwire. tuzagende twibuke. Umva nkubwire. Burya Umva nkubwire. nsanzwe njyayo nkajyana indabo nyine mu gihe cyo kwibuka. Buretse. Ako niwe nari mbibwiye nyine. Reka nkubwire viya, buriya najyaga ngufata nk'umuntu utagira ingengabitekerezo. Buriya viya, mbonye ko ugira ingengabitekerezo, kubona uramutse uvuze iryo jambo upfobeje jenoside. Kandi ubu ngubu viya, ngenda, ndatashye, ndatashye viya, ndatashye. Ubwo ibindi tuzabiganira Reka ikindi gihe. nkubwire ikindi. Oya, ntabwo mfite umwanya wo kubyumva. Kubera ko utarabyumva, buriya numvise mwarimu, uriya mwarimu, uriya wa musaza, yatubwiye ngo mu ibarura ryari riherutse kuba rya jenoside, ngo iyo barebye Abatutsi bari batuye muri komine, ngo umubare ushyinguwe hariya ngo ukubye inshuro ebyiri n'imisago. Viya. None se bavuye hehe? Reka nkubwire. Reka njye kwitegura kwibuka. Uzakomeze ubaze. Gusa reka Wowe, ibyo tubyihorere, icyo ngusaba. tuzajye kwibuka. Icyo ngusaba, Ubundi, mbabarira, mbabarira, mbabarira. nzagushakira n'aho byanditse. Mbabarira viya, ibyo tuza, have, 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 utankora mu jisho, utantera rusoka, have, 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 urongera urankomeretsa viya, ndagiye, ndagiye. Sarokadi ya buriya yaramutse amvuyemo, uzi ko ubu naba ngiye gufungwa bakanshinja ingengabitekerezo no gupfobya jenoside? Nizere ko atabikora. Reka ntegereze ndebe, niho nzamenyera ko nkundanye n'umuntu. Reka ntegereze.